Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu mudukunda kandi muhora mudukurikiye. Iyi ni Korali Kristo Senyati yabateguriye isomo ryitwa Twige Muzika kandi ihora iribagezaho. Njyewe ndi Bahati Welaris. Uyu mwanya tugiye kuganira ku isomo ryacu duhereye ku cyo bita gahiri idomye. Gahiri idomye cyangwa se la noire pointe. Mu muziki wanditse akadomo gakoreshwa ku buryo bwinshi. Niyo twavuze ngo gahiri idomye, urumva ko ni noire ifite akadomo. Iyo kari iburyo bw'inota nk'ikimenyetso ngenagaciro, kongeraho kimwe cya kabiri cy'agaciro gasanzwe kuri iryo nota. Niyo mpamvu gahiri idomye igira agaciro kangana na shami eshatu cyangwa gahiri imwe na shami imwe. Dushobora kutaza kubyumva vuba uko byandikwa, ariko turabikora. Ubusanzwe gahiri yandikwa itya, murabizi. Hanyuma akadomo iyo kari iburyo bwayo, aka kadomo iyi gahiri ubwayo ingana na shami ebyiri. Hanyuma aka kadomo kakangana na shami. Ni ukuvuga ko hano tuba dufitemo shami eshatu. Iyo rero akadomo kari hano kitwa ngenagaciro, ni ukuvuga ko kabarwa mu buryo busanzwe nk'inota. Mu myitozo rero iyo tugiye kugakoresha turirimba, ni ukuvuga ko iriya gahiri iba ifite ibyiciro byayo bya shami ebyiri, hanyuma kari akadomo kakaza kugira shami imwe. Turakora umwitozo umwe, hanyuma ibindi byinshi muraza kubibona muri note, muraza kubibona namwe mukore iyo myitozo. Mu gitabo turimo dukoresha turi kuri page ya 32. Yego, hanyuma iyo tuvuze tuti do do re re mi, urumva ko hari undi gutinda, aho ndi gutinda niho ndi gufata gahiri idomye. Do do ni kimwe nuko nakavuze ngo do do do, urumva ko iyo do ya kabiri ndimo ndayiteranya kuri do ya mbere bigahinduka do do re. Voilà, ngiyo gahiri idomye. Hanyuma umyitozo urakomeza usome uko bisanzwe uririmba. Hanyuma kuko mu masomo yabanje twabonye incecetsa, ako kadomo gashobora gusimburwa n'incecetsa yitwa inkura shami. Icyo gihe rero bizaba bimeze bite? Ni ukuvuga ko tuzaba dufite gahiri isanzwe, ariko ka kadomo kangana na shami kagasimburwa n'incecetsa. Bizaba bimeze bite noneho rero? Do do re re mi, urumva ko ndimo ndashyiramo incecetsa mu mwanya wa ya shami yari hagarariwe n'akadomo. Imyitozo muri note muraza kuyibona, hanyuma dukomeze twihute. Turebye ku mwitozo w'ijana na 19 muri gitabo turimo dukoresha, ni kuri page 33. Hasi hari indirimbo isa naho igaragaza icyo cyiciro cya gahiri idomye turimo dukoresha. Reka tuyikoreho gatoya mu buryo muri bya byiciro bine twavuze. Ntabwo ndi buze gukora ibintu byinshi kuko namwe muri mu mwiga muzabikoraho imyitozo. Indirimbo ifite amagambo agira ati Rwanda nziza wowe ngobyi yaduhetse. Inota ritangira ubwaryo ni gahiri idomye. Hanyuma icyiciro cya mbere ni ugusoma amanota. Do mi sol sol la la sol sol do si la sol.
Do, mi, sol, sol, la, la, sol, sol, do, si, la, sol. Icyo ni icyiciro cya kabiri. Icyiciro cya gatatu mu nzira twanyuzemo ni ugushyiraho umugemo umwe ku manota yose. Reka dukoreshe wenda la. Oya, la ni inota. Reka dukoreshe wenda ta. Ta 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 ta. Iyo njyana nayumvise, uwo muririmbo nawumvise, njye gushyiraho ya magambo. Biraza kuba ari Rwanda nziza, wowe ngobyi yaduhetse. Igihe cya nyuma cyawo magarariye n'incecetsa. Imyitozo ni yanyu.
Turabashimiye ko mwakurikiye muri benshi nkuko bisanzwe. Ariko kandi mbere yuko dusubika isomo dusoza irya none, turabibutsa gukora share, like, muri comment turakomeza kwakira ibitekerezo, ibyifuzo, ibibazo, kugira ngo turebe uburyo twakomeza tugatunganya isomo rikajya ritugeraho ritunganye kurushaho. Ariko tunabibutsa ko subscribe ari ngombwa, utarayikora n'ubuzi utarayikora, mwibutsa ko kantu kugira ngo isomo rijye riza ahita ribona ku buryo bwihuse. Mwibuke kandi ko kwiga ari uguhozaho, uko amasomo agenda akurikirana ni byiza ko mugira imbaraga zo kujya muyasubiramo. Iyo ko muyasubiramo niko mugenda mugira uburyo n'ubushobozi bwo kumva azagenda akurikiraho. Ngaho rero nimukomeze mwige kandi mwigire kumenya. Murakoze. Je suis